Ibihe byiza nshuti bakunzi mukurikiye ibiganiro byacu, ni amakuru meza cyane tubazaniye. Inkuba irakubise mu ikipe ya Rayon Sport, ariko bije kuba byamenyekana. Ni amakuru rwose agiye hanze kuri uyu munsi, nyuma y'uko ikipe ya Rayon Sport yivuganye ikipe ya Marine ikayitsinda ibitego 2-1. Ikipe ya Rayon Sport rwose irabivuze, irabitangaje 5-5. Kuri uyu munsi tugiye kuba twababwira transfer zigera kuri eshatu zakozwe mu ibanga, mu gihe ikipe ya Rayon Sport rwose yamaze kuba yazikora, igasinyisha bamwe mu bakinnyi bo mu gihe bamaze iminsi bayikinira bakitwara neza. Ni abakinnyi bagera kuri batatu, bose nibo tugiye kuba twabakubwira. Rwose nk'umukunzi wa ekipe ya Rayon Sport, nizere ko rwose wamaze kuba wakanda subscribe 5-5, ubundi bwo tukagenda twakubwira zimwe muri transfer rwose bamaze kuba bashyira ahagaragara. Ni transfer zabaye bwihishwa cyane, bakaza kuba bazi tangaza kuri uyu munsi. Ngenje hano rero kugira ngo mba nababwira izi transfer eshatu uko zose zakabaye zarangije kuba zakore cyangwa se zarangira mu ikipe ya Rayon Sport. Nizere ko rwose wakanze kuri buto, ugakanda subscribe, ubundi bwo bikarangira, ndetse ukareba iyi video ukarangira wumvise bamwe mu bakinnyi rwose bamaze kuba basinyira ikipe ya Rayon Sport. Muri abo bakinnyi, tutabatindiye, bamwita Kwizera Olivier. Uyu Kwizera Olivier rwose ari muri aba bakinnyi batatu bamaze kuba basinyira ekipe ya Rayon Sport. Ni mu gihe uyu mugabo, cyangwa se uyu mugabo w'imyaka mikeya cyane itageze kuri 30, yitwara neza cyane ku rwego rwo hejuru mu ikipe ya Rayon Sport. Byamuhaye amahirwe akomeye cyane yo kongera amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport. Undi mukinnyi uri kuza ku isonga bamwita nde? Bamwita Ndikumana Asumani Garden. Uyu Ndikumana Asumani yamaze kuba yakongera amasezerano, dore ko yari yahawe amasezerano y'umwaka umwe ari gukinira ekipe ya Rayon Sport. Barebye babona uburyo ki ari gutsinda ibitego byinshi cyane mu ikipe ya Rayon Sport, bamwongerera amasezerano y'imyaka 2. Ubwo abaye imyaka 2 n'igice, n'igice cyari gisigaye. Murabizi ko uyu musore rwose yasinye mu gice cya shampiyona hagati. Undi mukinnyi ari nawe tugiye kuba twasorezaho, umukinnyi ukomeye muri defense, umukinnyi w'ibihe byose kabisa, ni umukinnyi benshi bazi ko yazanye n'abakinnyi bagiye batandukanye, harimo umukinnyi bita Faringanye ndetse n'umukinnyi bita Yusu Dianye. Uyu mukinnyi niwe bazanye rwose, ariko umwe yaje kuba yarangiza amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport, baza kuba bamureka ntibamwongerera. Kuri uyu mukinnyi bamwita Yusu Dianye, nari nibeshye kabisa, ni umukinnyi Omar Nyingi, niwe basezereye. Yusu Dianye nawe baje kuba bamwongerera amasezerano. Ni amakuru rwose yagiye avugwa, ajya hanze. Ni mu gihe rwose ikipe ya Rayon Sport yari igaruye agatege ko guhanganira igikombe cy'ikipe, cyangwa se ihanganira igikombe cya shampiyona na APR, byatumye ivuga ko rwose. Igomba hari abakinnyi yamaze kuba yasinyisha, nibwo baza bavugaga aba bakinnyi batatu, ari nabo rwose twamaze kuba twababwira nibo. Hari uyundi mukinnyi uri mu biganiro na ekipe ya Rayon Sport, bamwita Chimanga Chirembi. Uyu Chimanga Chirembi nawe ari mu biganiro bya nyuma na ekipe ya Rayon Sport. Mugire umunsi mwiza, mugire icyumweru cyiza cyane, muhahe muronke, mukomeze kureba video zacu 5 kuri 5.